Ndagushimiye Uwiteka Imana Nyiringabo, ngushimiye uyu mwanya mwiza wongeye kuduha kugira ngo tubumbure Bibiliya ibyanditswe byera. Ntunyemere muri uyu mwanya kugira ngo umwuka w'Imana azabane natwe tugire neza, kandi umuntu wese ugiye kumvira ijambo ryawe Imana rigire umumaro mu bugingo bwe. Icyubahiro kibi cyawe ni mu izina rya Yesu. Munyemere dusome ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Matayo. Turasoma igice cyawo cya gatanu duhere ku murongo wa mbere. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Matayo mu gice cya gatanu uhere ku murongo wa mbere. Yesu yerekana abahiriwe abari bo. Abonye abantu benshi azamuka umusozi, amaze kwicara abigishwa be baramwegera, aterura amagambo ati: hahirwa abakene mu mitima yabo, kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Hahirwa abashavura, kuko aribo bazahozwa. Hahirwa abagwaneza, kuko aribo bazabona isi. Hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka, kuko aribo bazahazwa. Hahirwa abanyembabazi, kuko aribo bazazigirirwa. Hahirwa ab'imitima iboneye, kuko aribo bazabona Imana. Hahirwa abakiranura, kuko aribo bazitwa abana b'Imana. Hahirwa abarenganyirijwe gukiranuka, kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Namwe muzahirwa ubwo bazabatuka, bakabarenganya, bakababeshyera ibibi byinshi babampura. Muzanezerwe, muzishime cyane, kuko ingororano zanyu ni mwinshi mu ijuru, kuko ari byo barenganyirije abahanuzi ba mbere. Uwiteka Imana ashimwe. N'aya magambo ngira ngo tuvuge muri uyu mwanya muto. Umwami Imana duhaye, Bibiliya ijambo ry'Imana ritweretse amwe mu magambo Yesu Kristo yagiye yigishiriza ku musozi, avuga cyangwa yerekana abahiriwe abari bo. Mu buzima turimo bwo mu isi, guhirwa biri mu buryo butandukanye bitewe n'uko umuntu abitekereza cyangwa abyumva, ariko ndashaka kuvuga guhirwa Yesu Kristo yavuze cyangwa guhirwa nyakuri. Ijambo ryatubwiye icya mbere ngo hahirwa abakene mu mitima yabo, kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Abakene bavugwa si abakene b'ibyo kurya n'ibyo kwambara, ahubwo ni abakene bumva iteka ryose bakennye kubwo gusobanukirwa no kwegera Imana. Barahirwa abo bakene bafite mu mitima yabo, kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Ijambo rya kabiri, bahirwa abashavura, kuko aribo bazahuzwa. Niba ushavura cyangwa ushavuzwa n'iby'uru rugendo n'iby'agakiza, urahirwa, kuko ijambo ryavuze ngo uzahuzwa. Gatatu, hahirwa abagwaneza, kuko aribo bazaragwa isi. Imana ishimwe. Ndakwifuriza kuba umugwaneza, ukagwa neza ku muntu uwo ari we wese, wo gato n'uwo kanini, kuko uzahirwa. Ijambo ryavuze ngo hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka, kuko aribo bazahazwa. Ukwiye kugira, nkwiye kugira inzara n'inyota ku manywa na nijoro, aho ngenda mu buzima mbayemo, nkumva mfite inzara, mfite inyota byo gukiranuka, kuko nzahirwa. Nubwo duhura n'intambara n'ibigeragezo n'ibyago n'amakuba, ariko hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka. Ijambo rya kane yavuze ngo hahirwa abanyembabazi, kuko aribo bazazigirirwa. Imana ishimwe. Cyaduha Imana ikaduha umutima w'imbabazi. Hahirwa abanyembabazi, kuko aribo bazazigirirwa. Hahirwa imitima iboneye, kuko aribo bazabona Imana. Imana ishimwe. Hahirwa abakiranura, kuko aribo bazitwa abana b'Imana. Hahirwa abarenganyirijwe gukiranuka, kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Niba uri kurengana uzira izina rya Kristo, ugatoterezwa kuba uri umukristo, biri ijambo ry'Imana yakubwiye ngo urahirwa wowe urenganyirizwa gukiranuka, kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwawe. Ijambo rya nyuma rikomeye ryavuze ngo namwe muzahirwa ubwo bazabatuka, bakabarenganya, bakababeshyera ibintu byinshi babampura. Muzanezerwe, mwishime, kuko ingororano zanyu ari nyinshi mu ijuru, kuko ariko barenganije abahanuzi ba mbere. Imana ishimwe. Murahirwa rero igihe muzarenganywa, mugatotezwa, mugatukwa, mugasuzugurwa, babahora izina rya Kristo, ngo muzishime, munezerwe. Ingororano zanyu zaba ari nyinshi mu ijuru. Umwami wacu nashimwe. Ndi kugira ngo dusenge. Ariko Yesu yerekanye abahiriwe abari bo. Ndakwifuriza ko umugabane n'abantu bazahirwa, mugahirwa mukiri muri runo buzima, ariko byisumbwe bano bahiriwe bire yavuze ni abazahirwa no mu bwami bwo mu ijuru. Umwami Imana bagirire neza. Turagushimiye Kristo wera ukiranuka. Ijambo ritubwiye abantu bazahirwa bari bo. Twe ntabwo twakwishoboza kuba twabikora, ariko dushobozwa byose nawe Kristo. Duhe kuzaboneka mu banyehirwe, natwe tuzimane na Kristo ingoma y'imyaka 1000. Urakoze, turagushimiye, ni mu izina rya Yesu. Amen.